mujya mudukurikirana mumeze neza. Bwana Yesu asifiwe. Mumeze neza, ndavuze ngo Yesu ashimwe. Tuje kubasuhuza rero, tubazaniye ijambo ry'Imana. Murabona ko duhagaze ahantu heza hameze neza, hateye amahumbezi, ndavuga mu busitani. Kameramani wanjye abereke ubusitani bwiza cyane. Buriya rero nibyo njya mbabwira, mugomba gutunga indabo, bereke kugira ngo bajye batunga indabo, kuko indabo zirafasha. Indabo ni nziza cyane, iyo umuntu azifite zituma umuntu agaragara neza. Murabona ko ubusitani ni bwiza cyane. Yego bantu mukurikirana rwa rubuga rero, ngiye kubaganiriza, mutega amatwi mwumve ikintu mbabwira. Mbere ya byose rero mugomba gukaraba amazi n'intoki neza n'isabune, mugasa neza, mukagira isuku. Yego bavandimwe, nshuti mujya mudukurikirana kuri rubuga rwacu Izere Yesu, twari tuje kubaganiriza ku nkuru za Yesu zijyanye n'igihe. Muri iyi minsi ijyanye n'iyi turimo, ese uri kwitwara ute mu bijyanye n'ubuzima bwacu bwa buri munsi? Yego turabakunda. Nzanye ijambo ry'Imana rero kuri urubuga, ijambo ryiza cyane rijyanye no gusenga. Umuntu yari arimo agenda azamuka imisozi, ariko imisozi yaje kuyirangiza, aragenda cyane arayisoza. Uribaje utise kuki muri iyi minsi ndi kuvuga ku rugendo? Urugendo rero ni rwiza, rurafasha. Urugendo rutuma umuntu abaho, urugendo rutuma umuntu yizera Yesu Kristo. Muri uru rugendo turimo birasaba gusenga, muri uru rugendo turimo birasaba kwizera Imana, muri uru rugendo turimo birasaba kwihanganirana. Bavandimwe mujya mudukurikira. Yego uribaje utise kuki mvuze ku rugendo? Urugendo rero buriya iyo umuntu agenda anyura mu bintu bigoye, ibintu birimo ubuzima, ibintu birimo kugendagenda ahantu hose hagiye hatandukanye. Turabakunda abantu mujya mudukurikirana. Ubu rero tuzanye ikiganiro kivuga, ese uribaza ko natangiye mvuga nk'uko umuntu yazamukaga umusozi. Uwo musozi wari uremereye, uwo musozi wari ugoye, ariko umuntu yarawuzamutse, arawuzamuka arawurangiza. Yego ese muri urwo rugendo ngiye kubaganiriza rero. Turi kwitegura umunsi wa Pentekote, ndavuga umunsi w'umukristo, umunsi Mwuka Wera yaje mu bakirisitu. Ese uribaje uti se Mwuka Wera yaje mu bakristo gute? Ndabivuga cyane, Umwuka Wera yaje mu bakirisitu. Intumwa za Yesu zari zicaye ziteranye, zigiye kubona zibona zirimo zihuje umutima. Ndavuga ziri kugira inama, ndavuga ziri kuganira, ariko zose zihuje umutima. Marayika nibwo yamanutse, za ntumwa zose azimanukiramo. Ubwo zari ziri mu rugendo. Ndongeye nsubiyemo ngo turi kwitegura umunsi mwiza w'ukuntu intumwa za Yesu zagiye zihabwa amatarano. Bamwe bahawe ubuhanuzi, abandi bahabwa ivugabutumwa, abandi bahabwa kubwiriza. Ibiganiro turabizanye kuri rubuga Izere Yesu. Mumeze neza? Yego ngiye kuvuga ku Mwuka Wera rero. Abo rero mvuze bamanukiwe na Mwuka Wera, marayika yahise amanukira muri izo ntumwa ze. Izo ntumwa zari nyinshi zihuje umutima, ziteranye, zimeze neza. Noneho marayika aramanuka, azicaramo, ndavuga azururukiramo. Nawe se marayika uri kumwitegura ko yamanukira muri weho? Nawe marayika uri kumwitegura ko yamanukira mu mutima wawe? Nawe marayika umutima wawe witeguye ute? Umutima wawe umeze neza? Umutima wawe marayika umanukiyemo yasanga nta kizira kirimo, ndavuga nta bibi birimo, nta bugome burimo, nta gusambana birimo, nta kwiba birimo, nta kugambanirana birimo, nta kibi kirimo. Marayika atura roho nzima mu mubiri muzima. Haleluya, turabakunda. Murambona aha rero narinje gukorera aka kaganiro kavuga ukuntu marayika agiye kumanukira mu ntumwa ze. Yazimanukiyemo, bamwe babaye abigishwa, abandi baba bavuga butumwa, abandi baba abapasitori. Nk'uko mubona nanjye njya nzana ibiganiro bigiye bitandukanye kuri urubuga birimo inkuru za Yesu. Nanjye ahari wenda ryaba ari itarano naba narahawe. Petero na Yohana na Simoni, abo nibo bagiye batsigarana Umwuka Wera, ariko ibyo byose bagiye babikora bijyanye no gusenga. Yego turabakunda. Ubu rero bavandimwe, inshuti mujya mudukurikirana, ngiye kubabwira topic y'ikiganiro, ubundi tsoze ikiganiro. Ikintu kigaragaza umukristo yakagombye kwera imbuto. Ikintu kigaragaza umukristo yakagombye kubana na bagenzi be neza. Ikintu kigaragaza umukristo, iba ufite igihumbi
wakagombye guhereza mugenzi wawe 500 ugasigarana 500 nawe ukamuha. Ntiwifuze kurya wenyine ngo mugenzi wawe aburare weho uraruriye. Mwakagombye gusaranganya mugasangira. Bibiliya iyi mbereka iki gitabo nicyo gitabo kigenda kivuga ku nkuru nyinshi zigiye zitandukanye, ukuntu abantu bafashanya, ukuntu abantu bakagombye guterana inkunga bagatabarana. Yego umeze neza ya narinje rero ahangaha aheza cyane, hari akayaga, hari ibiti byinshi. Narinje kukuganiriza buriya n'Imana igishaka ahantu heza hameze neza, ahantu heza hatuje, ahantu heza hameze nk'aha turi, ndavuga ubusitani. Yego reka abereke ubusitani bwiza cyane rwose bumeze neza, bereke ukuntu ari ubusitani bwiza cyane. Namamariza n'uyu nguyu nyirizi ndabo bakagombye kuzaza no kumureba akabagurisha ku ndabo, kuko indabo zigaragaza mu rupangu neza, indabo zigaragaza mu gipangu cyawe neza. Indabo ni nziza zituma ahantu uri hagaragara neza. Nanjye mujya mubona ko njya nkunda gukorera ibiganiro ahantu heza cyane, ahantu hari indabo nk'izi. Buriya umukristo nawe akunda indabo, umukristo nawe akunda ahantu heza hameze neza. Reka twikomereze rero ku kiganiro. Abigishwa ba Yesu bari bicaye bagiye kubona, babona marayika amanukiye muri icyo cyumba bari bicayemo, arabaganiriza. Amaze kubaganiriza kubw'isengesho bari basenze, kubw'isengesho bari bahawe, kubwo umwuka wera wari ubarimo, bose bari bahuje umutima. Buriya rero bavandimwe, iyo umugore n'umugabo bahuje umutima, icyo bashatse kugeraho cyose kigerwaho. Iyo umugore n'umugabo bahuje umutima, umushinga bateguye gugerwaho. Iyo umugore n'umugabo bahuje umutima, ikintu cyose na etaje ndetse n'indege bayigura. Turabakunda kubera bagize gute, bahuje umutima. N'abakristo iyo bahuje umutima, ibintu byose barabikora, bakagura ibyuma, bakagura ingoma ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Haleluya Jesus, turabakunda. Namwe rero mujye muhuza umutima mu kubaho kwanyu, mu kwizera kwanyu, mu rugendo rwanyu muhuze umutima, mu buzima bwanyu muhuze umutima. Ese muri kwibuka ko turi mu minsi rero igoye, aho turi kwitegura ikintu gisa nk'icyorezo. Ndavuga icyorezo, ese weho witegute kukigwanya? Gira isuku, senga Imana izakikurinda, senga Imana izakugwanaho, senga Imana izadutabara. Imana yaradutabaye tubona covid iragiye, Imana yaradutabaye tubona mabag iragiye, Imana yaradutabaye tubona ubushita buragiye. N'iyi Ebola barimo bavuga iri gushaka kuza, hamwe no gusenga tuzayikira. Nimwizere Yesu Kristo, nimusenge cyane, muhamagara Imana mu gitondo, muhamagara Imana mugenda mu rugo, muhamagara Imana mbere yuko muryama. Mujye mushima Imana, muyisenge, muyihamagare, muyitakambire, musenge cyane. Icyo cyorezo nacyo turagitsinda hamwe no gusenga. Yego turakunda Imana. Yadukijije ibintu byinshi bigiye bitandukanye, birimo n'intambara zigiye zitandukanye n'ibindi byose, hamwe no gusenga izabiturinda, izabidukiza. Yego murabona ko mfite intwaro. Buri umukristo yakagombye kugira iyi ntwaro. Ndavuga n'imbunda y'umukristo, nk'uko umusirikare ku rugamba nawe aba afite intwaro ye. Natwe nk'abakristo bizera Yesu Kristo, wakagombye kuba utunze Bibiliya, wakagombye kuba utunze igitabo cy'indirimbo, kuko iyi ni intwaro y'umukristo, nayo nyivuzeho. Rero bavandimwe mujya mudukurikirana, gusenga birafasha. Gusenga bituma umuntu abaho, gusenga bituma umuntu agira ubuzima, gusenga bituma ubuzima bw'umuntu buhinduka. Turabakunda. Tugiye gusoza, ariko mbere yuko twasoza turabasabye ngo mujye mwizera Imana, mu kubaho kwanyu musenge, mu kubaho kwanyu mwizere Yesu Kristo, azabagirira neza. Yego turabakunda. Nimugire amahoro ya Kristo. Uribaje uti se yaraje kuvuga kuki? Narinje kuvuga ukuntu intumwa za Yesu zari ziri mu cyumba ziri gusenga, mu gihe zihuje umutima zibona marayika arabamanukiye, arazigaragarije. Zibona marayika aramanutse azihereza amaterano. Bamwe bagiye kubwiriza, abandi bajya gusura abarwayi kwa muganga, abandi bagenda bafasha bagenzi babo. Ni gutyo umurimo w'Imana ugomba gukorwa kandi ugatera imbere. Fasha mugenzi wawe, shyigikira mugenzi wawe mu buzima turimo bujyanye n'ibi bihe. Ibi bihe biratwegereye. Kuza kwa Yesu kuri mu nzira, kuza kwa Yesu kuri bugufi. Haleluya, turabakunda. Naringeze ahangaha nje kukubwira ngo iyo wizeye Yesu Kristo byose birashoboka. Iyo wizeye Yesu Kristo agukiza inzara, iyo wizeye Yesu Kristo aguha imbaraga, iyo wizeye Yesu Kristo akurinda n'ibyo by'ibyorezo.
turabakunda. Nimugire amahoro ya Kristo. Reka dusenge dushime Imana yabanye natwe muri iki kiganiro dukoze, ubundi dusoze ikiganiro. Uwiteka Mana nkuru, Mana yacu, dusengeye abantu bazakurikira iki kiganiro, dusengeye n'aba bana bari barahaba kuri iki kiganiro. Uwiteka Mana yacu, utugirire neza, n'ibyo by'ibyorezo ujye ubiturinda, kandi uduhe imbaraga, uduhe gukomera twihangana tunyurwa nuko tubayeho. Haleluya. Niko mbigusabye nizeye mu izina ryawe rikomeye, twambike imbaraga udukomeze muri uru rugendo turimo. Niko mbigusabye mu izina rya Data twese n'Umwana n'Umwuka wera. Amen.